dukomeje rero isomo ryacu rya tawhid aho twinjiye mu somo ry'ijana na cumi na kane dukomereje ku kibazo kigira giti ma dalilu ala ittifaqihim fi asli al-ibada al-madhkura ese nihe gihamya mu buyisilamu nihe dalil igaragaza ko asulu ya dawa cyangwa se inkomoko ya dawa y'intumwa z'imana zose cyari ikintu kimwe zaje zivuga tawhid zaje zose zibwira abantu gusenga allah wenyine no guhakana ibindi bitari allah dalili ni ihe nicyo dushaka kureba abayisilamu adalilu ala dhalika min alkitabi ala nawain dalili y'icyo kintu cyangwa se gihamya yacyo muri qur'an irimo ibice bibiri mujmalun wa mufassalun hari adilla tugiye kubanza kubona cyangwa se gihamya zaje ziri mujmal bisobanuye iki bisobanuye ngo zidasobanura by details cyangwa se kuvuga akantu kamwe kandi oya ahubwo zikubiramo rusange hari n'izindi dalil cyangwa se gihamya zaje zivuga akantu ku kandi zisobanura intumwa ku ntumwa niba ngo tujye kubanza turebe dalili zavuze mu intumwa zose muri rusange tubone na dalili zavuze intumwa ku ntumwa reka duhere kuri dalili zaje ziri mujmal cyangwa se zivuga muri rusange akazi k'intumwa zose turahera kuri ayiboneka muri suratu nahl aya ya 36 Allah aravuga ati walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu allaha wajtanibu at-taghut Allah aragira ati mukuri twohereje muri buri umma muri buri muryango wose wabayeho twawoherejemo intumwa kugira ngo ikora akahe kazi yigisha abantu guharira Allah ubumwe bwe no kumusenga wenyine no guhakana gusenga ibindi byose bitari Allah urumva ko iyi ni dalil iri mujmal ikusanyiriza hamwe inshingano y'intumwa zose zabayeho ko kari akazi kamwe akazi kabo kubwiriza abantu gusenga Allah wenyine no guhakana ibindi bitari Allah turi kumwe abayisilamu tayib dalil ya kabiri gihamya ya kabiri naho imana muri Quran suratu al-anbiya aya 25 Allah aratubwira ngo wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi أنه لا إله إلا أنا فاعبدون الله رتبنا من القرآن وما أرسلنا من قبلك المخاطب هنا هو الرسول محمد صلى الله عليه وسلم وبقير ومري آل محمد صلى الله عليه وسلم الله رمجت وما أرسلنا من قبلك نتوي جزت قوهر زنبير ياوي ومحمد صلى الله عليه وسلم من رسول هانهم أن يتقوه رجيم بريا ومحمد إلا نوحي إليه ورتسك يهنهم أتقوه رأيه شوري لغا تكيب جيرا دوتي أنه لا إله إلا أنا تقوه رأيه بيرا دوتي نهين دي مانا إليه ورتنجي ويفغني مانا فعبدون هايو ماني كبجير يهنهم أتي ووين أبان بايهم يسي فعبدون مونسنجي متانشيزي كيندي شاركي كيوس نفان قرانوكو مساجي intumwa zose zaje zizanira abantu no gusenga Allah gusa kuko imana no muri ayirashimangiye ibwira Muhammad ngo nta ntumwa nimwe twohereje imbere yawe wowe Muhammad uretse ko twayihishuriraga tukayibwira duti nta yindi mana iri uretse Allah nimusenge Allah iyo ni aya kabiri tubonye dalili ya gatatu suratu az-zukhruf aya 45 Allah aratubwira ati was'al man arsalna min qablika min rusulina Allah arabwira Muhammad ngo was'al من أرسلنا من قبلك من رسلنا الله ربي محمد وبزا ونبزا باباندي تكوهرج مبير ياوي من هم زاچو وبابزا ويشي أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون اسي هاريبين دي تكوابا تكوارا بشيري يهو بتاري الرحمن بازا جابا سينغا جي تكوكو نبجاري إيمانا وبابزا كيكي بازو وبغيرواني محمد الله ربي يتي unabaze intumwa zose twohereje imbere yawe zibaze ngo ajalna min duni rrahmani alihatan yu'badun ese hari izindi mana twabashyiriyeho bo bakwisengera zitari arrahmani zitari allah gisubizo ni uko nta yindi mana intumwa zabanje zari zizi itari allah imana yo mu ijuru kiro ni ikibazo kidakeneye ko wirushya usubiza ahubwo igisubizo wowe ukiha ubwawe hayindi mana yabayeho intumwa zasenze itari Allah izo dalile eshatu tubonye muri Qur'an ya mbere muri suratu nahli aya 36 iya kabiri muri suratu al-anbiya aya 25 iya gatatu muri suratu az-zukhruf aya 45 ni dalili zaje ziri mujmal zivuga muri rusange zigaragaza ko message y'intumwa zose zayi zifite no gusenga Allah no guhakana ibindi bitari Allah hanyuma reka turebe kuri dalili nono ziri mufassal cyangwa se
ziri by details cyangwa se zivuga intumwa ku ntumwa. Turahera kuri ayiboneka muri suratul mu'minun ni aya 23. Allah aratubwira ngo wala qad arsalna nuhan ila qaumi, Allah timukuri twohereje Noah, Nuh twamwohereje ku bantu be, faqala ya qaumi, arahamagara arababwira ati yemwe bantu banjye, u'budullaha, musenge Allah subhanahu wa ta'ala, ma lakum min ilahin ghayruhu, nta yindi mana mufite itari Allah, nta yindi mana yukuri ya nyayo yanyu uretse Allah. Urabona ko Imana hano iri kutubwira no by details cyangwa se itubwira intumwa ku ntumwa. Uyu ni Noah, uyu ni Nuh. Imana iti twamwohereje ku bantu be, arangije arababwira ati yemwe bantu banjye musenge Allah, nta yindi mana mufite yukuri itari Allah. Muindi ayiboneka muri suratu Hud ni aya 61 muri iyo sura, Allah aratubwira ati wa ila thamuda akhahum salihan, Allah ati no ku bantu ba Thamud, hari abantu babayeho b'ubwoko bwitwaga Thamud, no ku bantu bitwaga Thamud twaboherejeho umuvandimwe wabo ubakomokamo, umwana wabo uvukana nabo, umuvandimwe wabo ariwe nde Salihan, ariwe Salih, twamugize intumwa kuri bo ngo agende abigishe. Qala ya qaumi, nawe yarababwiye ngo yemwe bantu banjye, u'budullaha, musenge Allah subhanahu wa ta'ala, ma lakum min ilahin ghayru, nta yindi mana iyariyo yose mufite itari Allah. Ntayo uyu roninde, uyu ni Salih ku bantu yakomokaga muri bo bitwaga Thamud. Turi kumwe abayisilam. Tayib, wongere urebe muri suratu Hud aya 50, Allah aratubwira ngo wa ila adin akhahum huda, no mu bantu ba ad twoherejemo umuvandimwe wabo ubavukamo. Imana rero iki kintu yakoraga, yafataga umuntu uvuka mu bandika mugira intumwa kuri bo, basi ntibavuge ngo wenda ni umuntu uhanze bazane unsoriya bazane ironda moko n'icya, ni umuntu wavukaga muri abo. Wa ila adin, Allah ati no ku bantu ba ad akhahum huda, twabashyize twabohereje umuvandimwe wabo niwe nde Hud, kugira ngo ababere intumwa bigisha. Qala, yavuze ngo iki Hud? Yaravuze ati ya qaumi, bantu banjye, u'budullaha, musenge Allah, ma lakum min ilahin ghayru, nta yindi mana rwose mufite itari Allah. Izo ni intumwa zingahe tumaze kubona? Eshatu zose. Zose mesaje ni ihe? Musenge Allah, nta yindi mana mufite itari Allah. Noah twamubonye, Nuh. Salih twamubonye yaziye abantu bitwaga ba Thamud. Hud twamubonye yaziye abantu ba Ad. Hanyuma noneho nimurebe Allah aracyatubwira mu yindi sura, suratu Hud niyo tukirimo, aya ya 84. Allah aratubwira ngo wa ila madiyana, n'abantu bari batuye hehe? I Madiyana. Akhahum Shu'ayba, twaboherejeho umuvandimwe wabo, twaboherejemo umuvandimwe wabo ariwe nde Shu'ayb. Qala, yaravuze ngo iki Shu'ayb? Yaravuze ngo ya qaumi, bantu banjye, u'budullaha, musenge Allah, ma lakum min ilahin ghayru, nta yindi mana rwose nzi nyayo y'ukuri kuri muta itari Allah. Yani intumwa yakangahe tubonye? Ya kane bayisilam, ariyo Shu'ayb yaziye abantu bari batuye Madiyana, irabwira ati musenge Allah, nta yindi mana nzi yanjye itari Allah. Izo ni intumwa zingahe tumaze kubona? Enye. Twabonye Nuh, twabonye Salih, twabonye Hud, tubonye Shu'ayb. Dukomereze muri suratu Zukhruf aya 26 kugera ku 27. Allah ati wa idh qala ibrahimu li abihi wa qaumihi, Allah ati zirikana we Muhammad, ubwo Ibrahim yabwiye ise wamubyaraga ariwe witwaga nde? Witwaga Azar. Iryo ni izina ryavuzwe muri Quran, Allah yamwise yatubwiye izina rya Ibrahim ko yitwaga Azar. Zirikana Muhammad wowe, ubwo Ibrahim yabwiraga ise wamubyaraga, wa qaumi, abwira n'abantu be yakomokagamo, arababwira ngo innani bara'un mimma ta'budun, mukuri nge ndi kure cyane, nitaje ngiye kure y'ibyo mwe musenga, sindi kumwe namwe. Illa alladhi fatarani, ninde ndi kumwe nawe? Ndi kumwe na wa wundi wandemye, wampanza nshyiraho, ariwe Allah subhanahu wa ta'ala, niwe ndi tari gusenga. Urabona ko Ibrahim nawe yakoze da'wa ya tawhid, yabwiye abantu be ngo ndi kure y'ibyo ngibyo by'ibyo, mimma ta'budun, ibyo musenga. Illa, iyi ni istithna, uretse ninde ndi kumwe nawe? Alladhi fatarani, Allah subhanahu wa ta'ala. Yeroni da'wa ya Ibrahim nawe kwa yikuri abantu, ariko urabona ko bose ari kuri tawhid baganisha gusenga Allah wenyine.
وقال موسى موسى يرفزه ngo انما الهكم الله الذي لا اله الا هو nyuma yuko Musa yaje sango bitaga samiriji yamaze gufata kantu kameze nkaka nyana arakaremera abantu arababeshya ngo bagasenge fa akhraja lahum Allah ratuye ngo fa akhraja lahum ijlan jasadan min khuwar faqalu hadha ilahukum wa ilahu Musa samiri yazanye ubwenge bwinshi cyane Ibrahim sorry Musa ubwo yaragiye kuzana amategeko y'abantu Israeli ya bene Israeli ashyira akanyana beshya abantu ngo bagasenge Musa aje yarakaye cyane aya ni ndende tuziga ni kiso ndende nyuma yaho Musa yarababwiye ngo innama ilahukum ilahu wahid innama ilahukum Allah mumbabarire Musa yabwiye abantu be ngo innama ilahukum mu byukuri imana yanyu Allah ni Allah الذي لا اله الا هو الله نيوه مانا يكوري udafite iyindi mana abangikanwa nayo aya namagambo Musa yabwiye abantu be bivango yaba ari na Musa nawe da'wa murabona ko ari tawhid aranjira byango wasi'a kulla shay'in ilma Allah ubumenyi bwe bwaragiye bugera kuri buri kimwe cyose ntacyo atazi suratu taha aya 198 yo ngiye dusomye tumaze kubona intumwa zingahe twabonye Nuh twabonye Salih twabonye Hud twabonye Shuaib twabonye Ibrahim tubonye Musa intumwe sheshatu zose kadukomeza waqala al-masih muri ayiboneka muri suratul maida aya 72 umva noneho Yesu Yesu bwe bamwe bita umwana w'Imana abandi bakamwita Imana waqala al-masih mesiya yarivugiye ati Yesu ya bani Israil yemwe bana ba Israili u'budu Allah musenge Allah الله أكبر. يعني توحيد الإسلام. أعبد الله مسنج الله. ربي ونمر زوانجي. وربكم. ربي وربكم. نمر زوانجي أكوا نمر زوانيو. إنه من يشرك بالله. أواري ووسوزابانجي كان الله سبحانه وتعالى نيشار جوجوز. فقد حرم الله عليه الجنة. إيمان يا مازك وجري كزيرا إجرو كريو كويا رجمو. وَمَأْوَاهُ النَّارُ ndetse icyicaro cye ni mu muriro ayo ni amagambo ya Mesiya Yesu yibwiriye bene Israeli ni namagambo ari muri Bibiliya bemera kuko ni Qur'an yaje yathibitisha ruko yaje mu gitabo Yesu yahawe wariho ni Yesu nawe yabwiye abantu Allah tawhid muri suratu Sad ari nayo nsoreza iyi aya 65 Allah aratubwira muri isura ngo qul vuguti we Muhammad none tugeze kuri Muhammad vuguti inama ana munzirun bwira abantu ati mukuri nge nta kindi ndi cyuretse ko ndi umuburizi ubaburirira wama min ilahin illa allah nani ndi mana ihari yukuri uretse allah alwahidu alqahhar aya mazina birundi yaje no muri suratu yusuf kuri da'wa yusuf yakoreye abantu bari bari muri gereza aya namazina birakomeye cyane alwahid allah numwe utagira wa kabiri abangikanwa nayo mu bumana alqahhar ufite ubushobozi kubibaho byose kubiremwa bye bayisilamu rero tubonye da'wa ya Nuh Noa niyo twatangiriyeho tubonye da'wa ya Salih ku bantu be ba Thamud twabonye da'wa ya Hud ku bantu be ba Ad twabonye da'wa ya Shu'aib yakoze ku bantu ba Madian ha twabonye da'wa ya Ibrahim kuri se ndetse n'abantu be twabonye da'wa ya Musa twabonye da'wa ya Isa Yesu tubonye da'wa ya Muhammad ubundi gutya twagiye tunazikurikiranya niko zino ntumwa zaje bivanga iyo twavuze bwa mbere yaje mbere y'izi zose ariyo Nuh iyo twavuze bwa kabiri ariyo Salih yaje mbere y'izikuriki iyo twavuze Hud we yaje nyuma nyine yabari ababiri tumaze kuvuga ubwo nyine Shu'aib yaje mbere yande ya ba Ibrahim na ba Musa akurikiraho Ibrahim akurikiraho ba Musa hakurikiraho ya Isa Yesu akurikiraho Muhammad kuko hagati ya Yesu na Muhammad haciyemo imyaka 500 urabona ko ariko da'wa yabo bose yari tawhid kubwira abantu Allah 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 ayizironi adilla ni dalili mbahaye ziri mufassal cyangwa se ziri by details intumwa kuntumwa twabonye tubona dalili ziri mujmal
ziri mu ncamake intumwa zose akazi kazo none dutanze ningero ku ntumwa ku ntumwa ku ntumwa kukwereka ngo tawhid niyo misi ikomeye intumwa z'Imana zaje kubwira abantu gusenga Allah no kureka kubangikanya Allah subhanahu wa ta'ala wallahu a'la wa'alam. Turakomereza murindi somo nyuma y'iswara reka mbanze ngiye gusari inshallah ndagaruka isomo rya nyuma turisoze.